Hi guys, ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amahoro y'Imana abane namwe. So tugiye guteka isamaki n'imboga, imboga za pinari cyangwa se spinach n'isamaki. So izi mboga murazibona bamaze kuzirunga, making ashobora ko wakoze isuku ihagije, azogeje zimeze neza. Inyanya murazibona, n'izi samaki hano nazo murazibona twamaze kuzikaranga bufiriti. So n'ibirungo fish masala niyo dukoresha uyu munsi, ntabwo ndi bukoresha ibirungo byinshi. Iki ni ikindi ndi bukoreshe umunyu, murabona ibitunguru by'umutuku, puwaro na seleri. Uyu munsi turi bushireho n'akarusho k'agasenda, nakabonye akabanga turi bukoreshe uyu munsi. So ngiyi ni isafuriya tugiye kubitekamo. Mwabibonye ariko urabona ko bisa neza. Isafuriya irumutse, turacana. Mbibutsa gukanda kuri channel ya Nyirabageni 94 official, mukora subscribe, share na comment. Uyu munsi nta mavuta turi bukoresha, ntabwo turi bukoresha amavuta kuko isamaki zacu twazikaranze, ntabwo dukoresha amavuta. Tugiye gushyiramo rero imboga zacu. Shyiramo imboga zacu gake gake kugira ngo zitagwa hasi, hanyuma duteke isosi yacu imeze neza, iraba iryoshye. Bantu banjye muzateke gutya, umva ntimuzigera mubivaho. Imboga tumaze kuzishyiramo kugira ngo zitaza gushirira, turashyiramo umunyu, hanyuma tuvange na munyu kugira ngo zitaza gushirira munsi. Tubirengerera kugira ngo bize hejuru, zirindira urabona ko zitangiye gushya. Ngiye gushyiramo ibitunguru byacu. Ibitunguru turabishyira muri bimwe n'uturongo kugira ngo bize guhira rimwe. Ntabwo turi bushyiramo byinshi kuko no mu samaki yacu twabishyizemo. Shyiramo bikeya cyane. Agasenda kacu. Hanyuma tuvange. Ntabwo tumaze kuvanga, turazira dupfundikireho n'umunota umwe, hanyuma dushyiramo ibindi bikurikiyeho.
inyanya. Iyi sosi muzayiteke gutya, nanjye nayikopeye ku bakongomani. Abakongomani niho nabikopeye. Iyi sosi iraryoha cyane, umva nuyirya nta yindi sosi uzongera kurya. Iraryoha, umva uzirya iminwa kabisa. Ibintu ngo usezeranyije, kandi nubikora nuyiteka uzambwire ukuntu uzasanga imeze, nimba narakubeshye. Turabipfundikiye rero n'inyanya zifata umwuka, hanyuma turashiramo n'agasosi tomate. Ikindi ndabibutsa, ntabwo ari byiza guhisha imboga cyane, kuko iyo uhishije imboga cyane ziba zamaze kuvamo vitamine. Ugomba kuzirya zidahiye cyane. Niyo mpamvu akenshi mubona ntajya mpisha imboga cyane cyangwa se inyanya. Ntabwo nkunda kuzihisha, kuko iyo zidahiye cyane ntabwo wumva zifite gu. Iyo zidahiye cyane ntabwo wumva zifite gu. Hari umuntu uteka ugasanga inyanya ni ibishishwa gusa, usanga zahiye ari ibishishwa byibereyemo, utamenya ko hari inyanya yashizemo. Kandi noneho ugasanga n'imboga zahiye zahwanye. Ntabwo ari byiza guhisha imboga cyane, ntabwo aba ari byiza. Ayindi ko uba uri no kugira ngo urye ibiryo byuzuye intungamubiri. Iyo ubihishije cyane nta ntungamubiri uba uriyemo yuzuye. Akantu nako mugomba kukazirikana ko si keza. Ugomba kubizirikana mukajya muteka indyo iri bugire umumaro ku buzima bwacu. Turavanga, hanyuma nitumara kuvanga turarekaho umunota umwe n'igice. Aya nuze ya sosi tomate yacu nayo ishye, hanyuma turikurikiza. Sosi tomate nayo irahiye. Noneho ugomba gushyiramo amazi ashyushye kugira ngo ibiryo byawe bidasubira inyuma, cyangwa se isosi yawe ugasubira inyuma, kandi ikomeze ishyushye. Turashyiramo amazi make ari mu rugero, aya arabaye. Shyiramo n'akandi kunyu gake, agakombe twagashizemo, hanyuma amazi ko iyo ashyushye ntabwo turi butegereze ngo ashye, ko iyo yari ashyushye ntabwo dutegereza ngo agere ibaye. Ubu turashyiramo za samaki zacu. Shyiramo samaki zacu, ukabona ariko ukuntu kameze neza. Turagenda turandikamo, ntabwo turi bunyuzemo umwuko kugira ngo zitaza kuvunagurika. Aza kubereka ukuntu turi buzibirindure. Samaki zacu tumaze kuzishyiramo kugira ngo zigereho isosi. Ntabwo uri bubirindure gutya
ngo ubirindure nyine uzivange nyine kugira ngo zitaza kuvanyagurika. Ugenda ukora hano mu mpande uzana agasosi burya. Ugenda ugira gutya uzana agasosi y'utuboga bene gutya. Kongera n'aha kuri uru ruhande ugenda uzana agasosi ushiraho gutyo. Nzabereka nuko wateka isosi y'imboga n'ubundi nk'uku, ariko izi ntuze isamaki utazikaranze. Uyu munsi ni uku nashatse kubiteka, nzabereka ukuntu waziteka utazikaranze kandi zikaryoha. Hari imboga utazikaranze utigeze ukaranga ukoresha amavuta na rimwe, imboga utazikaranze, isamaki nazo utazikaranze kandi bikaryoha. Urabona ko isosi yacu imeze neza, iraza gushya imaze no gufata. Ntabwo itangiye gufata ariko iraza gushya imaze gufata neza kandi iryoshye. Ushaka gushyiramo n'ibindi birungo wabishyiramo nta kibazo, byaterwa n'ibyo ushaka. Njyewe uyu munsi ni ibi nashatse gukoresha, bino birungo nakoresheje nibyo nabishatse. Nzagenda tubereka n'utundi dukoryo twinshi. Pfundikire rero isamaki zacu nazo zifate isosi, hanyuma isosi yacu irahiye, mwabibonye. Wawu, urabibona ariko irahiye, imeze neza. Mwabibona ko yafashe, iraryoshye, iri guhumura. Ewana nshuti zanjye, muzateke nyine sosi rwose muzambwira rwose. Iyi sosi ntiwatinya kuyizimanira abashyitsi, watinya kuyizimanira abashyitsi kuko iraryoshye, yuzuye intungamubiri. Ni karibu rero, ngiye kurya.